Cristo Iesu akuzwe, Kristu Iesu akuzwe, Kristu Iesu akuzwe, bavandimwe, Kristu Iesu akuzwe. Nuko rero uyu munsi nabivuze itariki ya munani turazirikana mwebwe mwese, nabise uko mbafata, harimo bashiki banjye, harimo bishwa banjye, harimo abuzukuru banjye, harimo babyara banjye, harimo inshuti zanjye, harimo abagore, harimo abakazana, harimo mama bukwe, harimo amasano arimo ni menshi. Rero muri mwese abari n'abategarugori, buri wese agire aho yibona, buri wese cyane cyane muri bashiki banjye, muri Yesu Kristu. Mwese duhurira kuri iri sengesho, Yesu Kristu yamaye bashiki banjye, mwese ni bashiki banjye mwese, cyangwa se kuko muyita padiri, kuko muvuga padiri, ubwo ngubwo no kuba kuhazamo kuba umubyeyi, kuba papa, ubwo rero muremera mumbere abana bari n'abategarugori, mumbere abana, mbabwire ngo umunsi mwiza bavandimwe. Uyu munsi ni umunsi rero mwiza, ni umunsi mwiza, ariko ni umunsi kuri iyi si. Muranyemerera mbibabwire mbere yuko turacyari bakeya, ariko wenda ndaza kubivugaho mu isengesho, kubera ko ntago nishimye cyane kubera icyo ndi cyo. Ndi umupadiri rero. Umupadiri cyabereyeho cy'ikindi, namwe mwese abakristo icyo tubeho nta kindi ni uguha isi, ni ukumenyesha isi Yezu Kristu, ni ukumenyesha isi Imana, noneho mu isi nshaka gutanga icyo numva, icyo nigishijwe, icyo nemera ko ari cyo emporta mu buzima bw'isi. Ariko rimwe na rimwe ugasanga ahubwo ku isi ntago ari cyo kiri emporta. Gutanga Yezu Kristu, kumenyesha Yezu Kristu muri iyi si, wumva ubuzima bwanjye bwose ni ukuvuga ngo abantu bamenye Yezu Kristu, bamwakire rwose. Ariko wareba donc ntago ari icyo cyihutirwa mu buzima bwawe. Ubwo rero ni intambara, ni ubutumwa butoroshye, ariko ntabwo ari twebwe abapadiri, abihaye Imana cyangwa mwebwe babatijwe mu gukora. Ni Roho Mutagatifu ubwikorera, umwisohoreza, ni uduha imbaraga. Iyo urebye rero muri ino minsi, tuvuga abari n'abategarugori muri ibi bihugu turimo by'i Burayi, ubwo n'ahandi mufite uko mubibona, navuga yuko ntago biri ku rwego umuntu yavuga ngo umubyeyi yagira gutya cyangwa arabyishimiye, umubyeyi, umupadiri, ntabwo tubyishimiye. We ni iyi minsi yigeze ni ukujya mu muhanda. Mu Bufaransa ubu ngubu bari mu muhanda bishimira yuko noneho mu itegeko nshinga byabaye itegeko nshinga, byabaye uburenganzira bw'umugore, byabaye umugore uburenganzira bw'umwari, ko igihe cyose ashakiye asamye inda yayikuramo. Noneho ukuvuga ngo ni uburenganzira, kwica umwana ni uburenganzira. Icyo gihe ntabwo aba yitwa umuntu, bakora ku buryo babiha andi mazina, nuko ngo ni uburenganzira. Iyo bigeze mu itegeko nshinga ngo ni uburenganzira. Kandi hari abagore benshi bari mu muhanda babyishimiye muri ibi bihugu ndimo, cya Espagne turi muri uwo murongo. Ngo iyo urebye abana biciwe mu nda za ba nyina, abana bataretswe ngo bavuke, baruta umubare w'abantu bamaze gupfa mu mwaka washize. Abantu bapfuye bisanzwe. Ubu koko muragira ngo dusengerere, turangamire Yezu Kristu ku musaraba. Noneho twamamaze Yezu Kristu wapfuye akazuka muri iyo si. Ngiyo isi dufitemo ubutumwa. Muri mwebwe abari hano n'abari buze kuza, dushobora kuba tubyumva ku buryo binyuranye, kubera ko hariho n'abakristu gatulika bavuga ngo nta kintu bitwaye, ni uburenganzira bw'umukobwa, ni uburenganzira bw'umugore. Mu bakristu gatulika, muri abo batora amategeko, harimo abayobozi b'abagatulika bakuba
bajya mu misa bahazwa bagira gute ariko bumva yuko ngo nta kintu bitwaye muri abo ngabo batora ayo mategeko harimo abagatulika harimo n'abagatulika ntagara abagatulika gusa n'abandi bemera Yesu Kristo ntagara abapagani tudatera amabuye ngo abapagani abo ngabo tuvuga hano harimo ubu ngubu harimo muri mwebwe cyangwa bari buze kuza muri risengesho mu bantu ijana mba nahura nabo uyu munsi harimo 50 bashobora kumbwira bati padiri uri mu biki iyo nyigisho yawe iryo jambo ryawe rirambangamiye urankomerekeje kubona uvuga yuko atari uburenganzira bwanjye gukuramo inda kubera ko tumaze iminsi twumva mu masomo amategeko y'Imana tumaze iminsi twumva amategeko y'Imana itegeko ry'Imana riracyafite se agaciro umugaturika ashaka kubaho ubuzima bwe uko abwipangiye amategeko y'Imana no kubaho kutwereka gushaka kw'Imana dusigaye tubona ko Imana itubangamiye mu burenganzira bwacu mu buzima bwacu aho ngaho rero hari ikintu papa yerutse kuvuga ko le danger iriho ubungubu kandi abagaturika benshi ntabwo tubibona ni kiriya kintu bita ideologie du genre ushobora kunsobanurira mu buhanga bwawe uko ubizi uko byumva uko ubishaka ari ku mugaturika utari yabona yuko hari ahantu hari mu mutego w'umwanzi uwo nguwo anyita uko ashaka ariko uwo nguwo ari kure ntabwo ushobora kumbwira ngo nta umuntu ukivuga igitsina avuga ja avuga ni ukuvuga hari aho ngaho muri Amerika hari umubyeyi hari couple baherutse guhana kubera ko babatse n'uburenganzira ku mwana wabo ngo kubera ko batemeranyaga n'amategeko umwana wavuga ngo ntabwo ari igitsina aranashaka kuba arashaka igitsina icyari cyo cyose nibaravutse ari umuhungu avuga ati ndashaka kuba ababyeyi babyiyopojeho leta yabatse uwo mwana aho ngo babarizwaga muri Indiana abari muri Amerika murabyumva kundusha none se ko muhimbaza umunsi mukuru w'abari n'abategarugori njyewe wavutse ndi umuhungu nkaba niyumvamo ko njyewe niyumvamo ko ndi umugore uyu munsi nanjye ni umunsi wanjye ni umunsi wanjye no njyewe niyumvamo ko ndi umugore aho ngaho rero naho ngaho ibyo ngibyo byose umuntu yabizengurukaho bavandimwe rero bavandimwe nshuti mwese mu buzima mu bizirikane bagore bari abategarugori b'abakirisitu gatolika mwashingire Yesu Kristu murangamira Yesu Kristu ibyo musoma ibyo mwigishwa ibyo mubona mufite uko mubyinterpreta ariko nyamuna mugendere ku ijambo ry'Imana mugendere ku mategeko y'Imana ugendere ku mategeko y'Imana umutegeka w'iyi si ntasinziriye kandi ayo mategeko yose ashyirwaho ntabwo twa umugenga w'iyi se ninde kuvuga ngo leta yavuze iki yakoze iki ushaka kubona abumbura amasa rero yasabira umutagatifu abone nuko rero muvandimwe mu bihugu bya wahuri nawe ufite uko ubibona ufite uko ubyumva njyewe ndi Burayi ariko muri ubu Burayi turi kure nk'ukwezi y'Imana yacu hari n'abandi koko ubona bakomeye ku mwami wabo ariko amajwi yabo niyo makeya kandi ayo mategeko bavuga ngo araremera kurusha amabuye arabakinagira ariko muri Yesu Kristu nta tegeko rishobora kukinagira ni ukuri komera ntuzagira isoni zo kubwira umuntu ukuri ku ivangiri kubika umutwe cyane tugakabya ayo mategeko y'Imana naho ngaho rero bihera ndi umukobwa ndi umuhungu sindi umukobwa sindi umuhungu njyewe nshaka kuba icyo numva njyewe ubwanjye nifuza kuba cyo cyangwa uko njyewe nimva iby'Imana yakoze ibyo ngibyo iyo Mana yanyu ntago ibyo birabareba abandi bati muraje ibyo n'ibitekerezo bishaje bya Kiliziya njyewe nzakunda uwo nshaka nzarongora n'uwo nshaka njyewe igitsina nacyo kimbwiye umuhungu niwe nkunda umukobwa niwe nkunda n'undi mukobwa n'undi muhungu nuko aho ngaho niho tujya tworoshya ibintu byose ukabona ngo usigaye yasigaye inyuma aho ngaho rero
tuzabivuga wiki kandi ubwo tugahaguruka abo bakuramo inda abo bafasha abandi gukuramo inda abo bagira gute batera umurongo bwa mbere mu kujya guhazwa Yesu Kristo tugiye gusengerera ariko uzambwira yuko ibintu byose urerativiza mu mategeko y'Imana iyo byose ibyo byose dukora n'ukuri ibyo byose nkora n'ukuri nzi neza ko bizangira ngaruka ni icyakingira ngaruka kandi kizagira ingaruka kuri mugenzi wanjye no kuri isi no kuri isi uwo muryango rero wacu urimo usenyuka uwo muryango wacu utakigize icyo uvuze uwo muryango wacu utakigize icyo usobanuye uwo muryango wacu uhagaze hehe nibyo ngibyo rero mwari mutegarugori kuringanira tuvuga ntagaruka kuvuga yuko ugomba kumva ko hari bavuga ngo dushindura amagambo ya Bibiliya ngo tuyahindure ngo kubera ko Bibiliya ntabwo yubaha umugore umugore twubaha atubera intangarugero Bikira Mariya ni ukuri ngo byose arabirebaga akabibika mu mutima we tuzahora tumwubaha ni ukuri yatubyariye umucunguzi rero amategeko y'Imana bari n'abategarugori turabakunda ntagari ukuvuga yuko uyu munsi ari ikintu nshaka kuvuga ngo ndi contre vous ariko mumenye yuko ntabwo byoroshye murambura amaso mubibone ni ukuri njya ndeba ibintu byose binyura kuri ayo macano yose yo kuri YouTube kuri iki gihe ni ukuri ibyo twivuga ibigwi twivuga uburenganzira dufite ibyo twiyamamaza muri rusange uko tumena amabanga y'urugo uko tugira gute ariko ubwo mubona ibintu byose aho bigeze uko umuntu mu buriri bimeje uko mu buriri byagenze hari ibirongo ubwo tugamije iki ngo ubwo tugamije iki bakristo bavandimwe twagize Imana tugahurira hano hasiga wa mutima w'urugo iyo mbona ibintu abana bakiri batoya ababyaye kangahe abagize gute nta banga ry'urugo rikibaho rero n'urwo rugo kubera iki nta nasanse rukigira buri wese arabyuka akicomekana n'undi nuko ibintu bigakomeza gutyo ahubwo ubaye fidele ku isezerano rye n'usigaye witwa ikigoryi n'usigaye witwa ikigoryi ubaye fidele uwiziritse ku rugo rwe agashaka kubaha umugabo we n'abana be akabakorera n'umugabo w'abagabo rero bari hano nibagire ngo umugabo nawe uko abona yishyize imbere umugore nakinavuze ibyo ngibyo byose ntabwo ari ivanjiri Pawulo aravuga ngo kunda umugore wawe nk'uko Yesu akunda kiliziya ye gufatanya n'umugore wawe gukora kumukandamiza kuvuga ngo ntabwo wateka ntabwo wakubura ntabwo waterura umwana ntabwo wamwambika pamperisi ntabwo wagira gute ibyo ngibyo se ni ibiki ibyo ngibyo rero wa mugabo nibyo dufatanye urugo rutera imbere abana bige bamenye ubwenge abana tubafashe kubarera ngo abana n'abanyina igihe bigenda nabi ngo abana n'abasi igihe bigenda neza ibyo se ni ibiki kuko ngo abakristo ariko Yesu Kristo umuntu ufite inyota uri hano nagira ngo uhindure imyumvire ukunde Yesu Kristo aba ari we uba ishingiro ry'ibikorwa byawe aba ari we ukuyobora ni ukuri twe gushyira imbere separation aba ariyo yihutirwa akabaye kose hati uhita uhamagara avoka aze abirangize n'ibirangiza buri wese hanze ushobora gukora ubundi buzima bwawe ngo byose bikagenda neza abahungu barahari abagore barahari abakobwa batoya barahari ntuzabura uwo mwisungana kubera siki byasezerano wakoze kandi warangizwa komeza ubuzima bwawe hari abakristu dusenga usanga nta kintu bibwiye ari aho ngaho yateranye n'undi yafashe n'undi ari kujya wibaza iyo uri aho ngaho uhazwa ufashe mu kaboko undi mugabo uzi neza ko yasize umugore mugenzi wawe ujya ubyibaza agahinda ubwo wibaza agahinda uba urimo utera n'uwo nguwo utekereza mugenzi wawe uwo mugabo yasize utekereza mugenzi wawe uwo mugore yasize wowe suri kandi ukumva urabyishimiye ugahazwa nta kibazo n'umupadiri yabikubwira n'undi yabikubwira mukabipfa ngo ubwo ngubwo yasigaye inyuma none se urambwira yuko inyumvi ubwo ari iyihe ngo ubwo ngubwo nibwo umerewe neza ngo uwa mbere yaguteshaga igihe none wabonye urundi rukundo ibyo ngibyo ni akanya gatoya
nyamuna dukomere ku mwategeko y'Imana nuko kandi ubwo ndavuga abubatse ariko ndavuga nabihaye Imana twese abapadiri abihaye Imana mu bigo binyuranye mu buzima bunyuranye buri wese arwane agwe haguruke nibyo twavugagaho mu nzira y'umusaraba yo kwa gatanu ushize ugwe uhaguruke urwane Imana ikongerere imbaraga turi abanyabyaha turavuga tugacumura nkuko basenga bavuga tukareba tugacumura no mu rugo tuzikomana amahembe nuko ibintu bigende neza ariko hari inzira nyinshi zituma abantu dushobora kwiyunga kubera Yesu Kristo utera imbaraga navuga byinshi ku munsi mukuru w'abari n'abategarugori atari uko ngamije kwerekana ko ndi kontra ariko iki kintu gishyira imbere gukuramo inda ngo n'uburenganzira bw'umukobwa n'uburenganzira bw'umuhungu bw'umudamu iki kintu gishyira imbere cyo kuvuga ngo umubiri n'uwanjye nawuwungengaho iki kintu cyo kuvuga ngo mfite uburenganzira bwo gukunda uwo nshatse no gukunda n'uwo nshatse no kwisungana n'uwo nshatse njyewe ibyo ngibyo byose niba na famiye niba ari umariyaje niba nta mudamu umukobwa utakigira ibyishimo cyangwa se ako kantu k'ishema ka mariyaje uvuga ngo birabaye ariko ejo ntibizatera kabiri nuko na iyi si yuzuyemo ibirura muvandimwe wanjye iyi si yuzuyemo ibirura rero muri hano ni munyumve ngo muntere amabuye cyangwa ngo uzashaka azanyandikire yambwire tubiganireho ntabwo ari uyu mwanya nabigeneye ariko rero ndabizi ko harimo bamwe bavuga bati padiri iyo disikuru irashaje vana w'ibyo ngibyo aho ngaho ibyo ntaho bikiba niba urukundo rugenda aha umuntu niba yiyumva gutya ziyumva gutya azabaho gutyo kubera ko amategeko arabimwemerera mbifitiye uburenganzira ariko byose siko bifitiye akamaro niko Pawulo umutagatifu avuga rero mu gaturika nyamuna muri iki gihe humuka rambura amaso saba roho mutagatifu umenye isi urimo komera ku rugo rwawe mwari n'umutegarugori wowe washatse komera ku rugo rwawe n'ukuri umuntu uzakugira iyo nama ari undi mugore wubatse uwo mugore kuki se we adasiguwe kuki we avuga ngo byakunaniye ngo siguriya sanguriya kuki we akiri kumwe n'uwe ni ukuvuga ko urugo rwe nta bibazo rugira ugiye kugisha inama mugenzi wawe inama ya mbere akugiriye ni ukuvuga ngo shaka divorce agira bwangu siguriya mugabo iriya mbwa yisige birangire uriya mukene uriya kuki we ari kumwe n'uwe urugo rwe ni neza ni urugo rw'i Nazareti byose ni mawe bimeze neza kubera iki iyo nama wumva ko ariyo ya mbere yihutirwa umuntu ati iyi nama ya mbere ni hubuzamo iyo nda ukomeze hubuzamo kuki we yayitwaye akabyara akaba yitwa umubyeyi kuki we akugira inama yo kuvanamo inda izo nama zivuye he tugire n'ubwo bushishozi umuntu iteka wo kugira inama yo kugira ngo isezerano ryawe cyangwa ubuzima bwawe izo mpuhwe nta kuki tutazikemanga nyamuna kuki izo mpuhwe tutazikemanga bon nuko rero ibyo ngibyo byose reka ngiye mbyereke Yesu Kristo nimureke twakire Yesu Kristo mumbabarire bari n'abategarugori murakagira Imana icyo nzi cyo nuko Imana ibakunda kandi yabahaye umwanya nuko Imana yabahaye umwanya sinibaza impamvu hari abantu hano birirwa imbere y'abandi berekana ko bavugagira ubwo burenganzira akaba aribo duha icyo cyizere kubera ko nta mupadiri ukigira ijambo nta musenyeri ukigira ijambo abo bose bihinduye gutyo bishushanyaho gutyo baraza bakiri mu kiliziya bakajya kuri aritari bakamenagura nuko ngaba abagore ngaba bari barimo batanga urugero ngaba abagore ngo bari imbere y'abandi ngo bahane uburenganzira bwacu umugaturika yabyumva ati naratanzwe narakizwe nuko agakenyera rero sinakubwira dushishoze Yesu Kristo aragukunda arankunda kandi rero umugabo uzitwara binyuranyije n'ivanjiri amaherezo yarazwi n'umugore uzitwara binyuranyije n'ivanjiri amaherezo yarazwi inzira n'izo ngizo twivugurure mu gisibo duharanire kuba abatagatifu duharanire kujya mu ijuru
na kindi uyu munsi nababwira waba umugabo waba umugore ntabwo ikibazo ari uko baguhaye umunsi w'uburenganzira bwawe muri kalendari ikibazo ni ukuvuga ngo ese uwo munsi ugejejeho wemera ko ari Imana ukugejejeho kugira ngo ukore iyo fete naho rero muri iki gisibo dusibe ibiki dusibe iki koko mana udushoboze mana tube hafi nuko rero singiye kubabera umutwaro Yesu Kristo araje naza tuyobore ibyo umuntu yavuga ni byinshi ntago ndwanya abari n'abategarugori n'ukuri murakagwira murakaramba murakagira umugisha ariko mumenye yuko muri umunyarwanda kazi n'umurundi kazi muri mutima w'urugo muri kiriziya muri umutima wa kiriziya tutabafite ntago twatera kabiri Yesu Kristo arahari yego ariko mudufatiye runini nimuhatubere nyamuna nimuhatubere kandi nuzagira isoni zo kuba uriwe uko wavutse aho ugeze haranira gutera imbere ariko wumve yuko ukunzwe ukuri iyo tuvuze ngo udukunda uko turi Imana yahisemo kuba umugore ihitamo kuri abo umugabo ariko ibyo ngibyo ntago ari mu magambo yabikoze ku mubiri ku buryo bigaragara ntago ari uko muganga azagenda akaguha isura uwo munsi wa rose ko ari byo bizatuma uba ibyo ngibyo ni ukuri ngo hari abahanga babisobanura kugira ngo babitwumvise ariko reka twemere ko umuhanga wa mbere ari Imana iyo wagutekereje akakubwira ngo uvutse uri umudamu uri umukobwa ufite igitsina cy'umudamu uriya ni umuhungu avutse afite igitsina cy'umuhungu umubiri wanjye utandukanye n'uwawe bityo ni ukuri twumve yuko nyagasani ntago yibeshye nyagasani niwe muhanga niwe ushishoza yari afite impamvu ngo umwana wese usamwe nyagasani atangira aba yahise mubonamo umutagatifu uzamuhimbaza ubuziraherezo nuko rero tubabarire nyagasani Yezu maze uduhe gukomera ku mategeko yawe bo nabandi rero mwadusabye isengesho ari abavandimwe mwadusabye isengesho basabira abarwayi abasabira nuko uyu munsi rero tusabirane twese ntabwo ari ugusabira gusa abo badamu bari n'abategarugori twese dusabirane kugira ngo tube abatagatifu akira amasengesho yacu nyagasani uturinde utube hafi uturinde umwanzi sekibi maze areke kutuvangira areke kuturangaza areke kutujyana kure iyo umwana wawe Yesu Kristo uje hagati yacu